Gute rero utankunda kandi njye nta girlfriend mfite? Man, mfite chérie, nta nubwo Ariko umbazi. Mu chérie igihe wamuvugiye ntabwo abantu bamuhaze, man. Uramukunda, ntabwo umukunda? Ntabwo mukunda. Mukamfatire, mukamfatire, mukamfatire. Aka kana ko gafite agashyara. Byose, man, umubwire ko twavuganye ko duhurira hano. Reba, man, reba, isaha irashize wanda. Rero umuswera, man, reba ukuntu badutegereje ariko. Gute? Ukuntu uri uwa fake se? Oya, man, biri sérieux nyine, hari agashori twabanje guhura, ndavuga neka kamanze nkabigize gusa nyine birangira nako kaba kaheze. Kwikina, umva. Oya, sinzi ko ari ibintu none sinabatindiye cyane se? Amasaha 2 umuntu ahagaze hano, man. Gaceze, man, ntabwo ari ugutinda bya danger, ahubwo gahunda twari twavuganye imeze gute? Cyakoze nyine tu wagatebeje ni fresh. Si neza, fata gutya nk'umwana w'umubyeyi gake, nk'umwana w'umubyeyi. Aho Gusa nyine ikibazo, man, uko ndi single tu, gute bari njye wasigara, man, nta girlfriend mfite, man? Mbese keretse ibyo udashaka, man. Reba nk'ukuntu uba wifashe. Isura yangire. Uyu afite chérie, sibyo? Nanjye mfite chérie, man. Wowe ngo uri single ndagasa, wowe tugende tugushakire, man, tugende tugushakire chérie, sibyo? Igihugu cyuzuye abakobwa bangana gutyo, broski, ukaburamo umukobwa. Tugende nkwereke utuntu twikorera, man. Tugende, man. Umujene ni indage. Muragira ngengire. Karame. Hi. Hi. Mafunzo. Ni meza. I love you too. Ngenda gukunda, mwana. Si ubibona se? Nanjye ndagukunda. Nakubwira akantu se ukabyemera? Yego, nawe. Waretse twibanira. Bébé, ariko nawe waba wihuse, si ubona ko tukiri bato? Kubera iki? Se waba wihuse. Icya mbere ni uko mukunda. Nanjye urabizi ndagukunda, ariko bébé, ibyo kubana turacyari bato tu. Mwese ibyo tutabanye byazagarukira. Turajyamo se? Akoze. Ese muraziranye? Muraziranye? Ese ko katari kwinkunga agakaraze neza mwari ariko namwe nimukambana amavuta? Wewe. Ni jene se ko mbona ari gushaka gupanika? Se mwari mufitanye gahunda se? Zenguruka gutya shatire. Aka kantu ni umufupa, mwana, aka kantu uri kubona wakarya wowe? Muraziranye se? Aka kantu ni ubufumani tuyoba. Cyangwa uziranye n'uyu nguyu? Rero, man, nibyo bireba. Basa mbabarikira imigendere. Bébé, ntaho mbaye. Wapi, man. Gakunze. Wapi, nta kintu. Bébé, ntaho mbaye. Muri kumwe? Ugasura umuntu ashaka yanarebaho, ariko wapi, shumi ntabwo waba Muri kumwe. wariye karindwi. Kari akantu mu karongi gute? Akasi sawa se? Mbabarira kindi. Iki cyana. Fresh. Nuse, man, murashaka iki? Gukoraho biremewe se? Mureke nigendere. Mbabarira kindi, ye ye ye. Yagize ute? What the fuck, nigga? Si sawa se? Mana, wowe wenda nushaka ko wasiga umutwe, shumi mbe mpfushije se. Uri kubona biravamo se? Aha, na nabi. Iki? We Nuse mwareka tuza, man, nkagenda. tukubwire we. Nuse nagize ute? Njye nziranye namwe. Akajene se uri kukabona ute? Akakuntu neza wakintu. Nuse nagize ute? Akajene wanjye. Ese ni akazi Reba undi mujyana mwana, man. kwiga mutangira abantu? Ko tunareshya se, ewe gawe. Mwandika nkigendera. Ni Reba, ariko watuje ukumva Mbese wowe. hari aho nziranye namwe? Umva se. Uri umukapo wacu, nta girlfriend afite. None mbafashe iki? Ashaka umukunzi. Uramukunda, ntumukunda? Inde? Wowe. Mfite chérie ngiye. Hayi rata. Nyine urabona uri kuri icyana kiriho tigaceza, urumva, kandi nta girlfriend mpagaze. Urabona nyine umujene nkanjye muri generation turimo ntabwo ari ngombwa ngo mbe single man. Ahubwo nashaka kukubaza ngo ese wakwemera kumbera girlfriend? Njyewe ndamufite mwana, nabwo umwere kundira umwanya, mureke nigendere. Ufite boyfriend? Ndamufite mwana. Nta girlfriend mfite. Mbese ibyo birandeba? Ufite boyfriend, nta girlfriend mfite. Uramukunda? Indi umukunda. Uramukunda? Indi umukunda. Uramukunda, ntumukunda? Mureke nanigende. Uramukunda, ntumukunda? Ntabwo umukunda. My G, ko numva bigiye kuba ibisazi. You bitch, urankunda, ntabwo nkunda? Ntabwo umukunda. Urankunda, ntabwo nkunda? Ntabwo umukunda. Nizi igikoni kimwe muhereza. Urankunda, ntabwo Njyewe nkunda? mfite sharimani mani, urareba inkoni mu nkubise. Umva, wemera kunkunda, wemera kunkunda? Uretse Hagarara gato. noneho. Uretse gato. Mani, ni ibyo ari kwigira. Urankunda, ntabwo nkunda? Ntabwo mukunda. Ntabwo nkunda, ntabwo nkunda. Nyoko ugafata ukaryamisha hasi mwana. Ntabwo mukunda. Uretse gato, uretse gato, wakwemera kumbera girlfriend ko ndi single man? Mani, mfite chéri. Ufite chéri? Yego. Njye ndi single. No si ibyo birandeba? Uramukunda, ntabwo umukunda? Ntabwo mukunda. Gute rero utankunda kandi njye nta girlfriend mfite? Mani, mfite chéri, nta nubwo Ako mbazi. Muchéri igihe wamuvugiye ntabwo abantu bamuhaze man. Uramukunda, ntabwo umukunda? Ntabwo mukunda. Mukamfatire, mukamfatire, mukamfatire. Ariko mukunda. Kare kose. Yego sha. Uzi kuva kare kose mwana, njye urumva. Ako ni sawa. Eh? Ako ni sawa. Kanongere ndebeho rimwe. Ako ni sawa. 36 nyoko, 36 gira gutya. Naka nari narandikiwe na muganga w'abintu. Birahobera sha. Ya, kanongere muhobere sha. Sezera ubusingo. Fata sha, guri muhobere sha, urumva. Akasi sawa se? Aka ni sawa w'abintu. Iwana ko ngako mana. Urumva, ariko reka, buretse mbere, buretse, yari afite tubwira ko afite chéri. Banza uhamagare icyo kiboyfriend cyawe, kibwire ngo wabonye new version, umujene mushyashya, mubwire ko mutazongera kuvugana. Gira vuba vuba. Mubwire mani. Sunda. Gira vuba vuba, hamagara. Muhamagara se vuba, ko nta ndi gukina nawe. Hamagara ibyo, hamagara. Vuga utari kuri. Vuga cyane. We mani, ntabwo tuzongera kuvugana, turashwanye. Iwana, iwana. Ntakiri single umuhungu wacu. Ntakiri single, ntakiri single.